Imana ishimwe, haleluya. Ni umukozi w'Imana Mukalibiya Pasikazi, ndi umubyeyi. Imana ishimwe ko tubonanye turi amahoro kuri iyi evangeliste Mukalibiya. Reka dusenga Imana, ubundi dusome ijambo ry'Imana tunarisengeremwo, ufatikanye nanjye kuri iyi cano kugira ngo umutima wawe ukomeze kugubwa neza. Twarakwizeye kandi twarakwiringiye, uri rubasha, uri umuhoza w'abarira ibihe byose, kandi nta wundi muntu dufite mu imbaraga uretse imbaraga z'amaraso ya Yesu. Mpamagaye umwuka wera w'Imana kugira ngo abe muri uyu mwanya, abe mw'iri jambo, abe mu mitima yacu, tubohorwe nk'uko ijambo ryawe ribitwizeza. Yesu, ndakwizeye, nifatikanyije na bene data kukwizera, kuko ari we twahaweho umurage w'ubuzima bwacu. Karibu rero kandi uganze mu izina ry'umwami wacu Yesu, amina. Reka dusome ijambo ry'Imana riri mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka, ni igice cya 13, turahera ku murongo wa 10. Umutwe w'amagambo uravuga ngo umugore uhetamye akizwa na Yesu. Nuko ku munsi w'isabato yigishiriza mu isinagogi, asangamo umugore ufite dayimoni itera ubumuga. Uwo mugore yari amaze imyaka 18 ahetamye, atabasha kunamuka na hato. Yesu amubonye aramuhamagara, aramubwira ati, mugore, ubohowe ubumuga bwawe. Amurambikaho ikiganza, muri ako kanya aragororoka, ahagarara yemye, ahimbaza Imana. Twakire neza ijambo ry'Imana. Uyu mugore ni wowe cyangwa se ni njyewe, bitewe n'ikiguhetamishije umugongo. Mu mwuka ushobora kuba uhetamye, ariko nzanye ijambo ryo kukubwira ngo ikiganza cya Yesu kirakuramburiwe mu izina rye ribohora. Imana ishimwe. Uyu mugore yari afite umuryango utabasha kumukiza, yari afite n'inshuti zitabasha kumurengera, yari afite n'abavandimwe batabasha kumwitaho. Ndashaka kuvuga ko hari ikintu Yesu bwe ajya yikorera bitagombeye umuntu. Hari igihe Yesu akiza abantu bakagira ngo basenze menshi, ariko ndashaka kukubwira ko Yesu uko yari arejo na n'uyu munsi aracyakora kandi agambiriye kubohora. Uko yabohoye uyu mukobwa wa Abrahamu, niko Bibiliya ivuga, nawe yiteguye kukubohora mu izina rye ryera, kandi nta kindi na kimwe uretse ikiganza cye kibohora. Ndashaka gusengana nawe ufite ikibazo kikuremereye. Mu yandi magambo, ubumuga bwawe uzaho buherereye. Ubumuga bwawe uzaho buherereye, ushobora kuba buherereye mu muryango, mu bana, kuri wowe bwite. Ubumuga bwawe bushobora kuba buherereye mu byo ukora. Ubumuga bwawe aho buherereye urahazi, ariko ndagira ngo nkubwire ngo Yesu we ikiganza cye kirimo imbaraga zikiza. Amina. Kirimo imbaraga zibohora, kandi kirimo imbaraga zuzuye umunezero. Ngamanutse arimo ajya kwigisha mu isinagogi, abona umugore talabistose mando pefaniki talaboria. Yesu amaze kurebwa n'uyu mugore, yaramwitegereje, aramuhamagara, telance eniwikita bondestai pefomida lotakiza ramora. Amaze kumwitaba, amenya ikibazo yari afite. Si ngombwa ko widodomba uvuga ngo ndwaye malariya, ndwaye ibindwa. Yesu azi ikibazo cyawe. Amaze kukimenya aramubwira ngo mugore, ubohowe talasire bore pendalo sangota yasika ya mangaroro. Aramubwira ngo ubohowe ubumuga bwawe. Uyu munsi niwumva ijwi rye, ntunangire umutima, umwemerere akubohore. Iby'imiryango itakubohora, iby'amafaranga atakubohora, iby'abavandimwe batakubohora, wemerere Yesu, kuko yamaze kukwitegereza. Yamanukiye mu mudugudu w'iwanyu, yamanukiye aho utuye, amaze kubona ikibazo ufite, kuko iyi myaka 18 ni myinshi bene data. Hari igihe uba ufite ubumuga bwo kuba utarabona urubyaro, ariko mugore enesti foredra lilando sakuta ya mbonge sabonge akuta, Imana ikwemereye kubaho.
mu izina rya Yesu. Birashoboka ko ufite ubumuga bw'ubushomeri utagaburira umuryango. Birashoboka ko ufite ubumuga bw'ibyaha biguhetamishije umugongo, wabuze uwo wabwira, ariko uyu munsi ikiganza cya Yesu kirabasha gukora ku buzima bwawe. Uyu mugore ineza yagiriwe ntabwo Imana yakwirengagiza. Oh haleluya! Imana yageze kwa nyirabukwe wa Simoni Petero, ubuganga bumuvamo, arahaguruka ahimbaza Imana. Imana yageze ku mukobwa wa Yayiro, iramubwira ngo mukobwa byuka. Imana izi ikibazo ufite, Imana izi ubumuga bwawe igihe bumaze, Imana izi neza yuko ubana n'agahinda ko mu mutima. Uyu munsi niwumva ijwi rye uvuge ngo Kristo nanjye mbohora. Imana ikubohore ititaye ku gihe umaze, kuko yabohoye uyu mugore. Imana yakoze igikomeye ku irembo ryitwa ryiza, ihakora igitangaza. Petero na Yohani bahagurutse ikirema. Ntabwo ubumuga ufite bukeneye amafaranga, ntabwo ubumuga ufite ari inzara, ufite ubumuga bwawe wiyiziho, ahubwo Imana ikubohore mu izina rya Yesu. Haleluya! Yesu uri mwiza, ugaragare kuri buri wese bitewe n'ubumuga bwe. Yesu ngarangije amurambikaho ikiganza, amukoraho, aramubwira ngo gororoka, icyaguhetamishije uyu munsi Imana irashaka kukugorora. Itekerezeho. Njya nkunda kubwira abantu ngo buri wese ariyizi. Uyu nguyu Zakayo we yarazi ubugufi bwe, ahitamo kurira umuvumu kugira ngo arebe ko yabona Yesu. Benista fore do bestansoma. Ushobora kurira inkike y'amasengesho, ushobora kujya mu nzu, ushobora kujya ku musozi nka Zakayo, ariko Yesu ngahanyuze arararama, aramubwira ngo Zakayo rekina postifo. Aha harimo ijambo bitarema, igitangaza cyako kanya. Aramubwira ngo ururuka kuko uyu munsi ndari wawe. Reka nongera hiri jambo ngo Imana ice mu buzima bwawe. Abantu bavuze yuko bitazemera, ariko Uwiteka kuramburira ikiganza. Abantu bavuze ko bitazakunda, hari igihe wamaze ku musozi, Imana irakwiyereka. Gerageza nawe guhamya ko Yesu abohora. Imana ishimwe. Reka nkubwire ikindi. Hari umugabo umwe nkunda cyane, umugabo witwa Nebukadinezari. Imana yaramujyanye ijya kumwigishiriza mu ishyamba, yigirayo ibintu byinshi. Nagira ngo nkubwire ngo uburwayi ufite bwatuma Imana ikujyana ahantu kugira ngo wige, ariko ikagukurayo ufite ubuzima buzima. Ni ukuri nyemerera, nanjye nemereye Imana uyu munsi bimenyekane ko ari Uwiteka. Mukobwa, hari aho ubohewe bitewe n'imyaka myinshi. Uyu mugore yari abadayimoni, nawe birashoboka ko ari abadayimoni. Birashoboka se ko ari indwara yabuze umuti. Imana iguhuze n'umuntu ukubwira ngo witinya. Imana iguhuze n'umuntu nta wundi wakubasha kukubwira ngo witinya uretse Yesu. Ku kibazo wiyiziho, reka dusenga Imana. Jambo ryarambwiye ngo twikoreranirane imitwaro. Imana ishimwe. Ujye ugira imbaraga zo kubwira Imana ngo mpa imbaraga zo gushobora kwikorera abandi imitwaro. Abarwayi ubikorera imitwaro, abanyabibazo ubikorera imitwaro, abarushe n'abaremerewe ubikorera imitwaro. Umva yewe mwene data, nubwo abantu batazi ikiguhejeje aho ngaho, ariko Yesu arakizi. Aravuze ngo ku myaka yawe bohoka. Amina. Tugiye gusenga Imana. Tekereza igitangaza Yesu yagiye akora ni byinshi. Utekereza icyo yagukoreye mu mwaka ushize, niwarangiza uvuga ngo n'uyu munsi ndimo ndumva Imana iza mu buzima bwanjye. Nuramara kumva iri jambo n'iri sengesho, fata ikiganza cyawe kirambika ahantu wumva haguteye agahinda ko kuba utarahabohokera. Bwira Imana ngo nizereye mu iri sengesho ry'umukozi wawe dusengananyemo ko nizeye kubohoka mu izina rya Yesu. Uri mwiza Data, urera kandi urakiranuka. Mpamagaye izina ry'Imana ribohora mu maraso ya Yesu. Mpamagaye ukuboko kw'imbaraga mandistofai nigrome helela labi sansonema taki niwa stobi teko sansoma shelela ngosa kitamora ema fostik
era lazita yestifo berigomenestai. Turategekeye mu izina rya Yesu, mu bushobozi bw'Imana ishobora byose, icyitwa umudayimoni wese waboshe umwana wawe, waboshe buri muntu wese mu ruhande rwe, aho Satani yafungiye leli wasemba ndo kando saigando, ubohore kuko uri umwami ubohora, ukingure inzugi zose, uzimenaguze ibihindizo by'ibyuma bicagaguremo kabiri, maze ubohore ababyeyi, ubohore abantu ku bisasiro by'uburwayi. Ikitangaza wagiriye umukobwa wa Abrahamu mu myaka 18 kigaragarira umuntu wese. Hari ababaye ku ngoyi yo kutarabona urubyaro, ubiyereke kandi ubagirire neza. Igitangaza cy'Imana temando sire drone. Ndagushimiye Mana kuko ukoze kandi ukabutegetse mu izina rya Data wa twese ndetse n'iry'Umwuka wera. Amen. Imana ibahe umugisha. Ni Evangeliste Mukalibiya TV. Ngaho gira ibihe byiza. Shalom.